yatangiye gutera Chris icyizere. Hagati aho Pascal mu iperereza n'urunana. Niko mukobwa ibyo bintu bijya bibaho? Nanjye mbyumviye aha ntabyo narinzi. Ariko mukobwa wagiye ureka kubeshya koko. Maze n'uyu munsi mu gitondo twabyutse dusanga bicaye ku ibaraza none ngo ntabyo mwari muzi. Kandi rwose suko tubinuba pe nuko baturaba. Ariko hano umuco mubi mutoza abana. Nimutisubira ngo mushakira abana banyu amafunguro mugakomeza kubabyukiriza mu baturanyi basaba ibiryo, bazakurana umuco mubi wo gusabiriza. Barinde abagabo n'abagore badashobora gutekereza gukora ngo bigire, ahubwo bumva bagomba gutungwa no gusabiriza. Erega mw'abantu mwe nta wanga ibyiza arabibura. Ibyo byose biterwa n'ubukene bwatwigizeho akarande bwo kanyagwa. None se twaduha amafaranga nk'ayo twananirwa kubagaburira iyo migati ya buri munsi ngo tunabatekere igikoma kirimo isukari n'amata. Nimubeshyere ubukene. Kuko ikibazo mufite ni imyumvire n'imyitwarire mibi kurusha ubushobozi. Noneho ubu twanga kugaburira abana bacu ibintu byiza dufite ubushobozi bwo kubibabonera. Mukobwa amafaranga munywera buri munsi muyakoresheje mu kwita ku bana banyu, mubahahira ibiribwa bigizwe n'indyo yuzuye, mubagirira isuku munabitaho uko bikwiriye. Nta muntu hano Nyarurembo wabarusha abana basa neza kandi bakura neza. Ariko ko ari uko nawe mwatubonye tunywera ngahe? Agacupa kamwe ka 500 mfata na Pascal agafata kandi niko kamaga amafaranga yagombaga kutugira abasirimu. Mukobwa uretse kubeshya mutanamwe icupa rimwe ngo murekeraho. Ubundi niyo byaba byo. Amafaranga 1000 mukoresha mu inzoga za buri munsi. Murayita make? Urumva yazigamye umwaka wazarangira mufite angahe? 365. Shaka yego kutugira inama ni byiza ariko namwe mujye mureba n'uwo muzigira. Ubwo se koko umuntu nkanjye udafite icyo kwihera abana yakwizigama ati. Erega kwizigama ntabwo bisaba ko umuntu aba yasaguye, ahubwo ugomba kugena icyo wizigamira mbere yo gutangira gukoresha na makeya wabonye. Ikindi kandi ukirinda no gusesagura. None se niba mwivugira ko buri munsi mu inzoga z'1000 urumva ayo mwaka muzigama ngo azabafashe kwiteza imbere atari yo nyine mu marira mu kabari. Ego ko mana yanjye ubusakora giti mu kiliziya niba udashaka kunsuhuza aranguye. Ariko wagiye ureka kwiyenza wa mugore we, ubwo urashaka w'ikigugu uranyurira ko mvuye mu kiliziya se ni yaso. Yego nyagasani n'Imana none wakabimenye. Ubwo se biziki niba utize urukundo? Nta rukundo mfite rwo gukunda shitani. Ariko nanone ntabwo wareka gusuhuza umuntu muvanye mu kiliziya mama. Umuntu niba kwanga abakwanga nawe mwangiye. Yego mana. Umva sinzi impamvu upfusha ubusarero umwuka wawe umuha mwaramutse. Yewe umva mugore humura nanjye rwose naje kubasuhuza atari urukundo. Noneho ngukuriragaho ukuntu nagira ngo rwose menye niba abapfumu banyu barabahaye intsinzi yuko nyine muzegukana titireri yoro. Ese ubwo wowe warebye ko kubona ahantu heza ho kuvugira ayo manjwa yawe ari hano ku kiliziya sori? Amanjwe y'abazanye ko niyo wayazanye. Sese watangiye avuga ngo jewe nare yatwara kuroze. Ibyo byararangiye ndumva twabireka sori. Byararangiye rwose. Kuko niba wiyita ko ukiri muto kandi ujijutse kurusha mama, ndumva utaguma mu mpaka z'amarozi rwose. Arewe ariko anyese tukabireka gutyo se gusa ukuri kutagiye hagaragara. Kore ukuri nyabagize. Urashaka se ko bagufatana amarozi mwarogesheje umwana wanjye? Uzayagaragaza hari imbabazi ngusabye. Ibyo mwabiretse koko sori. Icyangombwa se uko nakize ndi muzima. Umva nye urubwa nyoko yatwanditse urumva byarangirira aho ngaho koko nkaho nta cyabaye. None se nyine kubizi ko ntacyo wakoze ikibazo ufite ni ikihe? Ikibazo gisigaye si ikindi nicyo gushyira ahagaragara ukuri ku byabaye abantu bakabimenya. None se cyabaye ko ari uburwayi hari utarwara? Arewe kutavuga se ko uburwayi bwatewe n'ibirozi nyoko yari yaguhaye ngo ujye kuroga Kirisi mu rugo iwe wahagera maze rero akabigutesha bikarangira ari we bigarutse. Bivuge nabyo. Gabanya sori gabanya. Mbega amagambo y'uyu mugore hano. Mama wirwaneho rwose umva njye uransanga mu rugo ngenda tashi. Ibi bintu ariko wagiye kubwaba nk'ubwa katado wa mukobwa we. Ubusore naraguhabuye pe urarebera aho kuza ngo tumuteranira maze tumubwire tumukurugutura amatwa azibuke. Yakora bazabashakira umushahara kuko rwose muravunika cyane. Ibi tubikorana umutima ukunze w'ubushake n'ubwitange kugira ngo dukomeze kugira abaturage bafite ubuzima bwiza. Ntabwo tubikora tureba amafaranga. Gusa ngiye mbona munakabya kwitatsa. Ubundi se cyo mukora kidasanzwe ni iki ku buryo mudahara abantu bahungabana? Yewe ibyo si njye wabivuga. Abo dufasha nibo bavuga niba babona hari icyo tumaze cyangwa ntacyo. Dore nkawe ejo bundi wasivye gahunda wahawe n'umuganga yo gusubira ku kigo nderabuzima kwipimisha inda.
none se ko nabwiye Pascal ngo tujyane akanga kandi abaganga bari bambwiye ko ngomba kuzagaruka ngarukanye n'umugabo urumva nari gushorera utwe no kwa muganga ngo ndaje. Pascal aho gusiba wari kugenda wenyine uko bari kugusuzuma ntiwice gahunda wahawe yo guhura na muganga wenda Pascal mukazajyana ubutaha. Kandi yarabyanze ngo ntahazajya. waretse kumbeshyera wa mugore ibyo nabivugiye he? Ejo bundi nkubwiye ntuzamperekeze njye kwipimisha wambwiye ngo iki? Ibyo ntabyo twavuganye w'imbeshyera. Vuga wenda ko wari wibagiwe itariki baguhaye naho ureke kumpana. Reka mbabwire mukobwa jana nawe Pascal. Turakumva. Byashoboka ko yaba yaribagiwe koko cyangwa se nawe warabuze umwanya nk'uko abivuga. Ariko noneho aho mwibukiye ntukarabe mujeyo. Nakaraba agende wutwite. Nukuri nta mwanya mfite rwose wo kwirirwa ku kigo nderabuzima ngo naherekeje umugore. Aya pe. Nubwo udatwite ariko nawe ufite uruhare rukomeye kubungabunga ubuzima bw'umugore wawe n'ubw'umwana atwite. Nyine se ko ari utwite. Ndashaka ko nkora iki mujyana. Ndashaka kuba hafi igihe atwite. Mukamwibutsa kubahiriza gahunda yahawe na muganga yo kugaruka kwisuzumisha nk'umugore utwite. Kandi mukajyana urumva kugira ngo inama zo kwita ku buzima bwe n'ubw'umwana atwite muzihabwe muri kumwe. Ibyo si byo nanjye nakubwiye ukantera utwatsi Pascal. Nta mpamvu yo kugutera utwatsi kuko ibyo bizabafasha kubungabunga ubuzima bw'umugore utwite ndetse n'ubw'umwana uri mu nda. Ntacyo mvuze ntiteranye. Ubwo ntiwumva mujyana, ubwo ntiwumva ko ibyo uvuze byose utaye inyuma ya Huye. Pascal urumva azamperekeza? Ndabona rero mwishyize ku cyangwe. Umva icyangwe kihese we. Uretse Claire umaze kwiyogoshesha ubundi si ibisanzwe. Ariko se kukiyogoshesheje we iyo utereka akazawusuka? Naramubwiye arananira pe, ubanza agira ngo turacyari mu mashuri yisumbuye. Niko se we muratashye? Ko pese yaramerekeza se tuje kwiyogoshesha urumva twaba dukora iki muri centre kandi bandangije. Sha mujye mucishamo mufate n'utunota duke muganire n'inshuti zanyu. Sha cyakora kongera guhura nyuma y'ishuri biba bigoye pe. Sigaye nicara nkakumbura inshuti zanjye zo ku ishuri. Shase ko mama yirwariye. Ubundi nk'ubu mu biruhuko yakabaye aduhuriza munsi y'umunyinya twese nk'urubyiruko kuko Feliciane na Nyiraneza twatoye rwose ngiye ndabona basinziriye. Reka mbarabure rero. Mbafitiye umuhuro w'urubyiruko. Ndahira. Uzaba ryari? Umva turi kubitegura kandi uzaba vuba cyane. Nitumara kubishyira ku murongo tuzabamenyesha ababishaka mwese muzaze. Mu rubyiruko rwose rwa Nyarurembo se cyangwa ni abantu runaka bagomba kuzabyitabira? Umuntu wese uzabishaka azazamo. Nese muri kwitegurana abandi niba atari Nyiraneza na Feliciane batorewe muri club y'urubyiruko munsi y'umunyinya. Tukaba twarabatoye abayobozi bahari. Hari abatipe n'abasista basobanutse barimo kubikurikirana. Ubwo niba atari Nyiraneza na Feliciane twitoreye se ubwo ni bande mwime? Uva kuri abo baturage batazi no kwambara inkweto wana. Nakubwiye ngo hari abadama basobanutse bari gutegura ibintu. Umva bizaba ari fire burning muri Nyarurembo yose. Aho umva nge ngombe maboneke pe bapfa kutazatwishyuza gusa. Niba sai ibikorwa by'urubyiruko bigomba kuduriza munsi y'umunyinya batwishyuza gute? Rekana no munsi y'umunyinya kere ni ibirori byo kuryoshya ntabwo ari biriya byaba mu Maropezi na Feliciane. Biriya babyukira muri malaria mu gakingirizo mu nda zitateganijwe gahunda yose ikaba amasomo gusa. Mushye tutarize. Ushatse kuvuga ko ari amasomo y'ubuzima bw'imyororokere twigira munsi y'umunyinya atari meza se nene? Bayo mugere Pascal. Bariya nakubwiye ni ukuri pe. Ibintu byo guteretana buriya ni ibintu bikorerwa mu bwihisho ku buryo utapfa kubimenya. Ariko byanze bikunze. Kuri iriya ndamukobwa jana ariko hariya ku ishantiye mu mazi igihe mukora. Nta handi. Cyakora byo sinabyemeza cyangwa ngo bihakane. Ariko icyo nzi nuko rwose niyo yaba yarahitewe n'umugabo dukorana ntapfa kubimenya kuko niyaba yarayimuteye turi mu kazi rwose oya. Ariko wenda wambwira uti kanaka niwe bakururana mu kazi cyangwa se niwe batahana. Ariko rero aho naho nabangiye kongera umwuka mubi mu rugo rwanyu. Buriya umuntu ashobora gutahana n'undi kuko ari we batahana mu cyerekezo kimwe. Umuntu kandi ashobora guhura n'undi mbese bakaganira bakavugana uko akazi kagenze ariko nyine batagize begerana. Bisabye ntibyabaho. Ndakora iki busho?
kuko inda yo rwose si iyanjye n'uwambwira ngo ndahire narahira nkirenga ni ukuri wenda ishobora kuba atari n'iyawe ariko rero biranoroshye ako usho koko nawe biroroshye kugerekwaho inda utateye koko ntabwo nabyaye nabuze icyo mbaha none ngo nishyireho abo mbyarirwa n'abandi bagabo icyo mvuga cyoroshye si icyo icyoroshye ni ukumenya niba inda ari iyawe cyangwa atari iyawe nzabimenya nte rero ndangira umuti wabinkorera nicyo nshaka kubwira Pascal wowe gumana n'umugore wawe sibyo ndakumva mbese rwose bigire nk'aho nta cyabaye ntagusaba kumerekeza kwa muganga mujyane ntagusaba kumuhahira ufite amafaranga nabyo ubikora uhaye urumva ariko ubwo wibuke neza igihe muruka kubonana nuko umwana navuka rero uzabara amezi nzabara amezi amezi se niyo azanyereka ko umwana ari uwanjye cyangwa atari uwanjye ariko Pascal ubwo ntabwo uzi ko umwana avukira amezi 9 ntubizi ndabyumva ibyo nabyara rero amezi 9 atararenga uhereye igihe mbese muherukanira yego umwana azaba ari uwawe nabyara nyuma y'amezi 9 umwana nyine azaba atari uwawe ariko se ko ibyo bintu byaba byowe byaba byo nyine byari atandatu yo ndumva rwose umva arashize kuva aho nigiriye mu buriri bwanjye yego buriya siriya nda iravuka mu mezi 3 ari imberera numva se ikintu nashaka kukubwira nabyara muri aya mezi 3 umwana azaba ari uwawe ariko nyine nabyara nyuma y'ayo mezi uzahebe uzaba warabahinduhira abandi uzaba warabahinduhira abandi pe ndaho simpe neza se komera ariko mbanze ngo waramutse neza umva sha reya mu gitondo nagiye mu misa wowe se ari n'ujya mu misa ya mu gitondo cyane rwose ibaza nyine ikintu cyatumye njya mu misa ya mu gitondo nashakaga kubwira Rangwida nkamukurogotora irangiye rero koko murahura uramubwira namubwiye ko namutokoje nkamutokombeza namubwiye ntiwamupfumu uraguza kubi nzongera kumva ucisha muri ako kayozo kawe izina Sorina cyangwa Reya ntumva uzabona uwo ndiwe ubwo yakoroye ko nzi ko nawe atoroshye ariwe ngo yanyoheye ibyo se ndinjije nacunze ari kumwe na Rumarinkwi maze mukandira intobo mu jisho ashatse kwitera hejuru Rumarinkwi isoni ziramwicara bebera wakoze kumunyumvishiriza nyakumvira ijeri nikifashe hasi kinkure mu matiku gereya sindoga nkoresha tekinike zanjye yego rata ahubwo se kutambwiye uko ejo byagenze niko imbiba se wayitaye mu kamasho yewe sori ngewe uriya muhungu ngiye kumureka pe uti naraye mbyiboneye rwose isake ntibika yo ese bambe nuko bimeze mana yanjye we mbese nyine washyize amata imbere y'ipusi nanirwa kuyanywa sori uriya muhungu sinzi uko namukubwira ariko icyo naraye niboneye cyo nta kigenda pe none se wabonyeho umuhungu muzima umukobwa asanga muri dushe ngo bakarabana wo kumwishimira agaturumbuka akiruka nk'usanzwe n'intare ibyo wabibonye ngo atambona da nyumvira wabagiye muri dushe yo hanze ibaze arumiwe gusa nakwanga kukubona ahubwo ntavuge ko ntacyo afite akubonesha intama zaramwangije byararangiye ngewe nahise mbibona ko rwose kiriya kibazo cy'urushinge rudakora ari nacyo cyatumye asubika ubukwe bwe na Nyesi ku munota wa nyuma Yesu urugamba rwo kwegukana Kristo rushoreje aha naho mu kiganiro runana cy'ubutaha ikinamico runana mwitegurirwa n'umuryango Urunana Development Communication mukayikurikira kuri radiyo Rwanda kuwa gatandatu no ku cyumweru saa 8:45 z'umugoroba. Ikinamico runana kandi mwayikurikira kuri YouTube kwigeraho no kwandika ijambo Urunana Official maze ugatanga n'ibitekerezo.